Zontro kuva kuri ebyina trap reka munangire kwanza mume versus zanyu reka mere kuri no musirikare uri hano iruhande rwanje atangire none n'amazina uraje uvuga ariko ya verse yawe nyine igomba nyine kwemeza abanyarwanda ko uno musano twazanye badasanzwe amazi ya baso danje sindaga so da dinwa trap ko mutima simutumya bakobwa hasi hejuru umva ndibicu grapo cyo gifu owe twende pakaju Habito ndutabanga wa usazi Washate bjincha kabuni bimu Hazai boy Eddie Blues Tuluka muri bjina chwa Ngoni izina ngoni? Eddie Blues Eddie Blues Na nji ze ngoni ze dibyari vincha Nzurumba mazina ya wala peri ya wachanga nyukono Nekatuki komereze iwurijo ganji wakabili no na unawe Adukoze mo float kumvi Guza nizo zoncho tumene beat Ture kibindi dukori bi Dumvi jani nzunga Dumva zina trap ibyumva nindu byumva nkanje ha we zana yawe nzana yandi tumwe zontrosha nago nuza nago mbyumva nago mvaha nayibonye sha weyo ni Shine West kuva muri zina trap game kabisa ngo ni Shine West shine ah okay reka twikomereze ku ruhande nanone umusore wifunze ebana yistire na turaza kwigarukaho kuko ndabona ari umwiyenzo nago nubwa mbere nge nyibonye korombira bo urayizi bro ya boro ko bora karabaye reka twikomereze bro gahunda dufite ikigali fitanye isano n'ifu y'ubugali avutazagwa n'isari turahita bagatera amasari kina biti ni pari ya paritse mufite amakari muri uru Rwanda turarikoze tujije umufunguro tubingaji ya deko mi shokora zo trap CEO Roy everyone kabisa ngo shokora akandi duwaye CEO zo trap kabi kabisa ja yeno nago biri bworoye none kabi kolo bamazina urayumva Alright, reka twikomereze n'umusore wa nyuma wa kane ugize Bina Trap Gengo twumva ukuntu bimeze. Yeah. Twisanze turi de bande abafana ni bande ni mande Bina Trap mufite igipande igiye muzinge mutahe we zani zo desa twirire zone tuzane makandi twirire show muzane lenge ngo ni momo fungu wa match ni mu gatondo zane ni dede tuzijyaza we Sionisto wa Chinese region aka mudozi w'umwaka kabisa mudozi akumudozi kaje gute nuko muri bijyanye na style za muri myenda nyine imyenda kabisa izo style wiyambariye niwe wazikoreye ya most of them na Bina Trap turakora na nyine mbakoreye byangwe kabisa rika wenda nanabibarize kuri fashion cyane ndabona indirimbo turoyire abanyarwanda babona yibonye bayikubise akashisha ariko reka twigiye kuri fashion ukuntu mwambaye rero muwa mwabitekereje gute style zivaye nyine style ubundi bijyana na mood urimo niba ari nk'ingoma igiye kwisohoka bisaba topic ifite ari cyo kintu yambariye niba ari ibintu kandi twere nta kintu dutinya kwambara muri fashion bisaba ni ushaka kwambara ukora fashion irenze bisaba ko abari no limits kintu cyose turacyambara twebwe kabisa ni mwe mu byikorera ibintu bamwambaye ubu hano hasi hejuru ni mwebwe mwabyikoreye energy rero tujye kureba bwawo cyangwa se imbaraga bibatwara n'umwanya bibatwara igihe kingana gute kwa mwakora ipantaro imwe ipantaro imwe ewa bisaba nk'umunsi munsi ariko ipantaro ikabibonetse kuko bisabanza kuyishushanyiriza ikintu kijyaho ikindi yaba hari n'izo dufata zari zi amadeshe ukagira ibindi bintu byongeramo tu ubu hano ni hari deshe mwongeyemo this one mugahita mwikubita ino griffe tu pentru ubona yose isa nk'igiye gusaza ishobora kongera ikaba cyane turayipfubura tukayipfubura ubu iyi ngiyi yari imeze ite mutunyururemo gatoya bisaba barajyanaga muri nko muri korali yari yari ipantaro isanzwe ishaje ndavuga tundi ntabwo wayajugunya ntugire cyashya ndayifata kibaho kano kubona ni agatambaro inama ni amarange nashyizeho ikiba griffe kimwe n'umuntu atarera no ku nkweto bose ugenda ubyikorera iyi ni griffe twishyiriyeho twishushanyije kabisa
none se bro reka mbabaze ni ibintu byiza pe singiye kuvuga ko ari ibintu bibi ni ibintu byiza ariko se muzihamazina ariko numura bayambaye Lacoste ukamenya yambaye Polo yambaye ama marka atandukanye mwebwe mujye muzita amazina eh niyo yitwa gute eh yitwa gasuzugu eh nende jago ninde ibintu ndo fabita ngo nindo hita miryo zina Josino bundi roje byose byabaye byangwe tuzambara byangwe nabandi byambare ngira ukabiyaga nyine ibyangwe byabatucenzi nabandi babanyarwanda numva naba papa cyangwa abo bose byangwe eh abyahora ibyangwe ndashaka kwicambe iyo gikorewe mu cyadizayine ndashaka kwigeze cyitwa gasuzura gasuzura kabisa none se hano rero ari ndi style wenda trésor aradufasha kwanga bw'ibyuma ngende ibanda kuri fashion cyane kuko indi rimbo turongera twereka abanyarwanda mukanya ahubwo se iyo pantaro yo style mwayitekereje gute muyimaranye igihe kingana gute wiyambarira iyo style yawe ndabona bimeze nk'ibinyamakuru ariko neza ndabona hari yanza jazira byanditseho new style eh bo kuri byaje twari indirimbo twari dufite gukora yitwa iyi hit so iyo tugiye gushutinga nyine buri muntu wese aba ari kuko script nyine agomba kuzitegurira haba background na creativity zabo zirimo hanyuma rero njyewe nashakaga ko abantu nzakorera uzaba ari ibinyamakuru hanyuma nanjye nkaba mbyambaye kabisa nicara mbanza kuyikora ako usero ndi mwariko nyine bota ku kuje nyine namaze kwinjira tabona na politi ya nyine usira ukanda zindi fresh ones ibyo ibyo iyo style yawe iyo itsapye uje ugenda nko mu muhanda ugacanara kwa rubangura bimeze gute se acyambe ufite vibe nyine kwambara ikintu wikoreye n'abantu bose nyine bari bari attractive kuri wewe mubona feedback imeze gute baba abanyarwanda babifata gute yabonye style wiyambariye nka gutyo wifunze undi hari imyenda tugira dukora igasohoka ari version nyine niba navuga ngo tukayigurisha tu imyenda myinshi most of them dukora na kenshi tuyagurisha navuga ko ariyo dukora invest mu muziki mu gusohoka abanyarwanda murabona babyakira neza baragura kabisa iyo tugerageza kuzana ikintu abantu batari basanzwe bafite urabona hari nk'ubwoko bw'imyenda nyine twe twatangiye tubwambara buno bumeze nka traffic urabona ino myenda y'abantu wenda bazimye umuntu ndayibona twatangiye tuyambara umuntu akajya abona nyine sazi ibintu wambaye ikibazo uri mu kazi ariko wabaga warinze so abantu batangiye kuyikunda ari uko nyine twibwiye atangiye no kudushyiraho nyine twambugishije muyifite kabisa ubu twe ikintu cyose dufite ntabwo kibura umuntu gikunda uko cyaba kimeze kose kabisa mujya gutangira byina tra igitekerezo cyavuye he igitekerezo ahantu cyavuye twatangiye turi ababyinnyi turi ababyinnyi babyinira kuri stade nyine awuti nyine ariko nyine tukaba tubyina duturuka mu nce zitandukanye tuza nyine n'indi twatangiye ari amakuru abiri atandukanye turahura tujya dukore densi nyine imwe nk'ababyinnyi batandukanye so turishimira tutatwumva nyine yabaye umujama wanjye undi yabaye umujama nyamirambo ihura na za gikundi na za cicukiro gutya duhita dukora genge imwe iza kuvamo yuko harimo n'abakoraga umuziki tudusanga twakoze indirimbo ya mbere ingoma ya mbere tuba turayikoze tuyeretse abanyarwanda tubona biragiye barabikunze duhita dufatiraho kabisa mpita muniga n'ukuntu mugomba kwinjira muri fashion igitekerezo cy'imyenda rero kugira ngo n'umuvuge muti tugiye kwikorera style yacu tujye tunagurisha anytime umuntu anaduhamagara ati ibi bintu se mwamaye kiriya cyangwa se ngiye nka kiriya kinyamakuru mukingu bisemane najya ngikora na shonari bito none se bro ninde wazanye icyo gitekerezo cya fashion ubundi muri byina nshobora kumva ubwiye ngo twatangiye tubyina tuzi no kuva muri karere yo kubyina tujya muri kuririmba ariko most of them turi n'abaritiste benshi azi gushushanya nyine navuga ko nyine hari impano tugiye dufite nyinshi nyine zigufasha nyine nk'iyo umuhanzi uzi kwiyambika uzi kuririmba uzi no kwitegurira sene aba ari ibintu byinshi nyine wakora umuziki ukaba wambura atari kuvuga ngo utunzwe no kuririmba niyo kuyare twakora impano kabisa njyewe rero mu bintu by'amakenga mfite nanavuga ko ari byo ndi kwibazaho cyane
mwinjiye mu muziki abantu niho babamenye cyane misemuza muri fashion murabona bitaje kubangamira umuziki wanyu kabugiye gusubira inyuma dore ko no munsi yego mutuzana indirimbo nshya ese tubategereze muri music cyangwa tubategereze muri fashion ubundi music yakigiye kugira ngo ubujuje bisabwa n'icyo twita kuba ujuje bisabwa ugomba kuba icyambere uri swaga lifix wambaye umeze nk'umuntu w'umuhanzi tu bi icon nyine ku buryo undi muntu akubona akagutandukanya n'umuntu ukora muri biro kabisa ikindi ukaba nk'ibyo n'abareba ama video yacu barimo nyine entertainment kubyina imyambaro streets ibintu nyine bikanganye nyine ku buryo undi muntu akubona agahita abona ko ibyo uri muri serie tu kabisa ntacyo bizangiza ku muziki rero tubona byuzuzanya twebwe umuziki wacu uzuzanye n'ibintu byose kuba ujyanye na fashion kwambara kuba twakora n'icyo kintu umuziki rero udufasha kuba twanakora ibyo bintu byacu mu buryo bworoshye kuko dufite ubwiki dukurikira ashobora gukunda ikintu nambaye ejo akaza agakigura ejo bikamfasha gukora n'ibindi kunguka n'ibindi byinshi n'ikindi nakongeraho umuhanzi bituma umuziki wawe wabo kabisa iyo ukora umuziki hanze nk'abastari benshi bafite amamarike bazanye amaguci ubona ari ikintu cyiza nyine umuziki nyine ukamubyarira ikindi kintu atatekerezaga ko cyavamo nyine ku buryo igihe nikigera runaka tuzavuga ati hari marike uva muri byina trap ibizwi nyine yavaga wenda nko kuri East Africa yose kabisa reka tugende ku cyabazanye uno munsi dufite muri the play kinya trap byina trap ni byina trap ndi kubyitiranya trap zabaye nyinshi cyane ni BTG kabisa hari rero indirimbo mutuzanye uno munsi mugiye kwereka abanyarwanda ngira ngo twaberetseho gatoya ariko se ninde wakoze audio video ninde wayikoze audio irandirimbo indirimbo yakozwe na byina trap Jinashaka twifite muri aba producer iyo niwe producer wacu kabisa abenshi nka basi n'ubu reka n'abayirebe reka n'abayiturije ingoma yakozwe na Jinashaka audio video ikorwa n'aba director bacu Samina Sinta aribo bantu badufasha mu muziki nyine gutyo twatangiranye badukorera kugeza n'ubu umuziki kuhenze muri iyi minsi mwebwe mubigenza gute kugira ngo musohora iyo ndirimbo ese mufite management bihagaze gute management yo ntabwo turabona management twebwe tunashaka ntabwo aho kuri ubu turacyari nyine kugira nko guhuriza hamwe twavuga ati niba dukeneye igikorwa twareba n'imbaraga duhuza nk'iya nyine tukareba twishakamo nyine nk'ubushobozi bukeya kuko urabona talente nta bitaramo byigeze biba umuntu abashe kuba yabyatindinga ariko nyine ntabwo ufite guhagarara kuko niba hari na covid zavamo wongere nyine mugaruke muri mode isanzwe ntabwo byoroshye ariko baguma nyine ugashyiramo imbaraga nyinshi kabisa ikindi twebwe umuziki wacu urabona gukora umuziki ni amafaranga rero mu muziki ikintu gihari udafite amafaranga uba ufite amayeri amayeri yo gukoramo ibintu byawe ushobora kuba udafite amafaranga ariko ukabikora ukabikora nyine niba ufite n'impano umuntu ashobora kukureba akagukunda akavuga ati reka mufashe ukamukundira ugakora neza akagufasha mu kugumya mugenda gutyo kugeza ubu ariko twe nta manaja dufite indirimbo mwayise gute se indirimbo nshyashya mwatuzaniye mwayise gute indirimbo nshyashya yitwa zontro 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 bisobanuye iki zontro ubundi ni ijambo rya kera twakoreshaga kuva kera mpande twigaho muri segonderi ariko nyine turikoresha kera nyine dushaka ngo nk'ikintu udashaka kuvuga mu izina ryacyo ukavuga ati zontro nyine tukacyita zontro nk'ikintu ushaka kuvuga udashaka wenda nk'ikintu ntabwo gisebetse tu ikintu gisebetse udashaka kuvuga mu ruhame ukavuga ati zontro nyine ubundi ahantu cyavuye nyine wenda reka mugenzi wanjye afashe ko nk'aho ari we ntavuga ibyo bintu twavuye twigaga muri itano nta kuntu twabyinaga ariko hari ukuntu wabaga uri mu musitari utagira ibiceri tu ukumva ntabwo wajya muri kantine ufite igiceri cy'ijana ukababaza ati ninde ufite isigajemo dese tugura izo zontro ubwo umuntu uciyeho ntabwo amenyaga ibyo muvuze hanyuma ugaturamo umwe akagenda niyo muri umunani akazana ipaki umva yabaga agaragaye fureshi ubu nyine ntawamenya ibibaye tu niyo nyine nk'ubu ushobora kuba ati twirinde sida dukoresheje zontro
umuntu yamenye ko aragakingiriza nyimushatse. Ah okay. Ndabyumva kabisa. Ushobora no kuba uri kuvuga urumva wenda ibyo bya bwenge ariko ukaba bavuga zone shot umuntu nanabimenye ibintu nk'ibyo ngibyo. Mirinda ibyo bya bwenge ibintu mukankura umugi n'ukamwe zone shot ni zone shot zentro. Eh zone shot ushobora kuvuga ngo wenda turavuga ni nk'ikintu ushaka kuvuga utakivuze izina ryawe. Eh ushobora kuvuga uti ugiye muri boutique ariko nyine ufite isoni zo kwinjangwa akagakingirizo ushobora guhita umubwira ati ndashaka zontro atayimenya ukaba wamwumvira ko arimo abantu ukamubwira ati ntagakingirizo ni ikintu ushobora kuvuga nyine uwo turi kumwe ntucyumve nyine utakizi cyangwa avuga ati nk'ibiraha nyine nko ku muntu ushobora kukubwira ati twakuvuta kugira ati tujye kurya ibirako tukagoroba manse nakubeshya tunaba turabaho mboyi twifata gutya kagora tugatarasa twirira ibira twaku tabivuga mu bantu kujya babyumve ariko ngiye nkavuga gutyo kabisa ni kintu nyine kitagomba gutya no kuzimiza nagira umuntu byumve asansana reka mbashimire rero byari byiza kubana namwe ariko reka dusigira abanyarwanda babanze barebe indirimbo yanyu ni nacyo kiba cyabazanye ni karibu undi munsi bikorwa bishya kabisa anytime kuri BTM TV the play show ni yanyu nta muntu undi utari umuhanzi nyarwanda igenewe abanyamahanga ngo tujye tubakira bacya abanyarwanda gusa alright reka mbashimire rero nanjye ndaje mu kanya gato yanakiriye umwami kazi Cassandra reka mbakopeze mbabwire ko hari uno munsi agiye kubaza verses ze ziryoshye cyane anababwira nawe afite indirimbo nshyashya duhita tunikomereza na the play trésor.